ジェルクのビマーナジェえジェうん、レッスンディブジェンデえカニャセンハコズコアリメンディモネグランドトジャンチャイナマゼクチンスピュチャイナチニョウイエカンディゴスワコゼブテグランナノコナリマゼナリマゼミンシンジェンダニューチャイコワコゼチャノコインアンジャラのリンジェクジャハロママナリンジェクレーバーニバウェレチェジリアンセラコアママコアヴォロニカハコジャハリエコアヴェロニカジャリジョアリコナンジェテガウンダハコジリアコアポロポロワウンディドウルカゴコラノムレアポロソワウンディトワコレウシズトワコレミンセアカトグランゴザクシュよくわやまファランガー。ええ。なんよ、ママに、にぎゅうにぎゅうなんじゃなまファランガーなりんじゃくれば、やりこ。よ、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 Rekangiende. Ako mwini imisi kutajishaka kwa tujendana vimezevite. Eh? Kutajishaka kwa tujendana mwini imisi kutajishaka. Hako sewa wangi. Nami Yesu. Ugutangerero kujendo nchei chile mchei chile mindu tuzi. Kuchilisitu nga hoje. Rekangiende. Hako sewa mgore wa wangi. Nwa mgonja niri kwa hoa. Hako kwa su mgore vipaza tangia kujasana kusiri njiri jonza vifamu. Marise. Marise. Kara Mesheri. Mesheri. Mfa Marise inariru. Ibi bintu tangiye kwizanishwa ntabwo mbishaka. Ninduciye aha ni Marcelina na Pasteur Impanda, ninduciye aha ni Pasteur Impanda na Marcelina, nindumanutse ninduzamutse ibi bintu urabona tuzabivamo. Shari ni cyo mpamagariye. Ntabiguhamagarira se. Urabona ibi bintu bitazabyara ingese ikabije. Tugenda tumanuka tuzungurirana uboshye imbwa zirukanka nawo usi ibi bintu nazabivamo. Bitwaye iki? Ntabwo umugabo wanjye. Aka Ibi ntabwo nabishobora. Cyangwa niba ushaka ko wumva ushaka ko tujyana ngo tugende nyine. Shere aho kugira ngo ugende ubabaye. Niba ubona nkubabaje ko twagendana. Ntacyo ngaho genda ngerekane. Si byo se wajye ubikora ubishaka. Vite se. Na vite se ugongo ngo nakwanza. Shawira karangu. Oya. Shawira karangu no tuvugana. Anima sheri. Shawuyura karangu. Usubwara kashwe ni. Akimanda twavuganye ko uko duhurira hasangaye. Na guhamagaye uranyihorera. Igihe wampamagare se sinakwitabye. None maze kunyeta bambwe ko duhurira hasangaye. Nyine twavuganye ko tugiye kubonana ariko ariko nyine nyuma ntabwo telefone nabashije kumva pe. Ntabwo abashije kuyo. Ntabwo nayumvishe pe ariko akose nyine sinakwita. Sa akoma manda rwose gusa ndagukunda pe. Urankunda? Ariko urakana keza shaka. Urakana keza rwose. Ndagukunda nubwo mpemukira ariko nyine ubaho. Ba ntabwo mpemuka rwose pe. Wambabaje pe. Umeze ute? Shaka. Shaka nari ngukumbuye. Shaka nange nari ngukumbuye cyane. Reba igihe naze byonyine nko guhamagara. Ngo nange wari umuntu. Nakumbuye cyane wabyuka. Ndagukunda cyane nuko. Urankunda? Shaura akana keza nzajya ngusohokana nzankujyana ahantu heza. Nifuza yuko ubuzima bwawe bwaba bwiza. Ikintu wabaye. Ntacyo. Nta kintu nawe cyatuma ntaza kukureba. Buriya kuva nakumenya ubuzima bwanjye bwarahindutse. Iryo huye naryo noneho. Iryo huye naryo? None se. Simarise, komu. Sanga hano waje kureba amafaranga. Nibikira. Amafaranga. Ako se wowe, niba umuntu avuye mu rugo, kuba nahagarara aha ngaha ko nanze guhagarara mu nzira kugira ngo nganire n'umwana w'umukobwa, mbone gukomeza, icyo ni ikibazo. Nanjye hari ikibazo kirimo ko kuba navugana n'umuntu. Ubonye ukuntu wari uciyemo kabiri nkubwiye ngo tujyane wenda kunyica ngo sinkujya inyuma sinkujya inyuma wamoje se ko hari ibindi twavuganye ibiki mvuze ibiki mwese intambara zindi uri kuzana n'izi
Hako abagore mu mwabaye gute ntituzagira abantu tuvugana nabo indu byose ni ntambara nsanze se niba usanze gira eh kandi kuvugana n'umuntu mvugana n'umuntu ibyo ni igitanga nge mubwiye iki eh yego kanze nkureke nigende yego ba none se muko wa makuru yawe makuru ni meza ariko Unde se reca cumva se va mâna o bucurga. Uri anha cu una coro muga o ubati. Nu ne se buri ia. Iu bo nu gani la nu mo muga. Ubati. Akubesha, akubesha, akubesha. Uba nu zima buga we. Utare mu uburo ha mukaga. Ora mukaga se tuhari turi mu biti. Pe ma pe gani la. Iu nu vira ho bisangare. Nu, uri reca mukaga. Njyewe ntabwo ari kukubwira nabi inama nakugiraga abagabo nka bariya ujye ubitondera nubona umuntu w'umugabo ufite urugo aguhagaritse nk'iminota nk'ibiri ukabona arakuganiriza ibintu birebire ujye ugira amakenga cyane ko muri iyi minsi ibyo ari ibintu byeze si ibintu nagukekeragaho ni ukuri rwose simbigukekeraho nta n'ikibazo ariko ni inama nakugiraga ujye ugira amakenga ntukajye upfa kuvugisha abantu bose ubonye ukuntu Marcelin n'ubundi izo nama uri kumbwira ndikuzumva reka twakire mu bisanzwe buriya nundi kumuguza amafaranga njye nifite ikibazo buriya nundi kumuguza amafaranga kuko buriya dusanganye ukeka ibindi kandi twe ntabyo pe kuri nanjye nari mbiketse ariko ntekereje ko turi abakristo nawe nzi ko uri umukristo ndagaruka urumva ko kugira impungenge birumvikana kandi no kuba udusanganye ukagira zira mpungenge birumvikana ariko umva tuza kwetuza nanakugira inama kugira ngo ejo ari ejo bundi wenda atari na pasiteri uriya hari n'undi muntu wagushuka cyane ko no muri ibyo bintu by'amafaranga buriya abakobwa bajya bahuriramo n'ibibazo ushobora no kuba atayafite wahura n'undi akayaguha ariko akayaguha afite ikindi kintu agamije nicyo nakubwiraga nawe ubundi nta kindi kibazo ukumira urakoze cyane ni ukuri kandi nta mitwe y'umugisha ndaza mbese namuhaye so noneho uriya mugore ndamuhera Mushike hano. Ndeba byagenze bite aho wagiye waronse Marcel wageze se ngo ndakubwira ngo byagenze neza ngaho nyine navuga ko naronse ariko buriya nahombye bimwe nubwo mfite n'ibyo nabonye ariko nyine ko nyine byangendekeye oya biriya bya kare tubireke nta kintu n'ukuri nta kibazo nagize nta kibazo wagize uburyo waje urakaye uburyo waje umeze ariko usibye nawe nanjye nyine nk'umuntu w'umukristo kuba naba mvuye hano mu rugo nkubwiye ko hari ahantu ngiye wenda ntanakubwiye neza wagera mu nzira ukansanga ndi kumwe n'undi muntu nanatinze gusa biriya byo mva
ntibizasubire nakubabariye kandi rwose n'uriya mukobwa mwari muri kumwe nawe na nta kibazo boye nuko ahise ugenda twabirangije Brian nta kibazo kandi ntabwo mbikuzi horega ntabwo na erega n'umuntu usibye satani udutera imijugujugu nta muntu w'umukristo wo kugenda yiyandarika ko ntacyo nakuburanye se ninge mu bintu bidakwiriye wenda ntacyo nakoze ariko satani nicyo abagamije nanjye nagiye mbyitekerezaho umutware ko nta kintu na kimwe yamburanye buriya koko gusa ntabwo nabihaye umwanya buri uremye muke uri uyu ntanga reka turaba kristo yubriye mu bintu byose ukora mu biba naho ugenda hose yumenya ko turaba kristo ariko marise uzi ko kubona abagore bameze nkawe ari bake kuri iyi si umugore wasanga umugabo ari kumwe umva marise bitewe n'umutima ufite ntabwo ibi bintu bizongera nereka ntabyo nari nkuziho nanjye natunguwe gusa ariko nahise mbona ko ni satani bigera ngo ikomanye imitwe abantu ituma abantu bari bameze neza bagira ukuntu bamera ni satani nabonye ari satani gusa nakubabare ariko rwose ntuzabyongere buriya satani yabyuririraho erega buriya n'ubundi jambo ry'imana ivuga yuko nta kindi cyazanye satani usibye kwica kwiba ndetse no kurimbura buriya nta kindi abagamije abagira ngo atwicire ubugingo atwibe ndetse atume tutazabona n'ubugingo bw'iteka reka twikomereze andore koko